nshuti muvandimwe ntuzacikanywe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. Ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuze amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro, aho nkorera nta mahoro, nkavuga nabi abantu bose barantinya, aho ngeze bakavuga ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje ubuze bwirasi bw'icyo kigore. Naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza, naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza, kuko nagenda nkukana mbabwira nabi cyane. Aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutwe ntabwo araguye neza. Ukimara kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe, ni gute umutware wawe polisi Deni yabyakiriye? Arambwira ngo wewe ngewe ngo wewe ngewe ngo ushobora gukiza, ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa ngo urakizwa we n'amahane yawe. Ahubwo ariko je nakakiriye pe. Noneho icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe, ngejero narasinziriye pastor, nasinziriye nk'umubebe. Hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakamwe, kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye. Kuri Imana arayizi, bahuriye he, mfata nimero ze. Arongera avuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana, ngo Imana itangira kuvugana nanjye. Ndamutelefona, niko wavuze ngo nuko Imana iruruka, ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana, muhurira hehe? Ntangiye mbashimira ku bwitange bwanyu bwa buri gihe bwo gutega amatwi ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu Kristo. Uno munsi umwami wacu Yesu Kristo yasuye kutugira ubuntu bwo kumpa ijambo ryayo twaganiraho uno munsi. Uno munsi turaja gushishikara kuganira ku butumwa Imana yampaye kubagezaho uduhamagarira gukanguka. Kuba tabashije gutega amatwi ibiganiro bya mbere 20 byatambutse kuri buno butumwa, twavuze ko gusinzira mu buryo bw'umwuka ko ari ukwibagirwa Imana, ukayikura mu bitekerezo byawe, umutima wawe ugahugira ku bindi bintu cyangwa ku bandi bantu. Gusinzira ko mu mwuka ni ugutandukana n'Imana kubwo kwimura mu mitima yacu tukayimikamo ibindi bintu cyangwa abandi bantu nkatwe, ari byo bihinduka ibigirwamana byacu. Mu magambo make, umuntu usinziriye aba amaze gutakaza ubushobozi bwo kugendana n'Imana, aba yarateye Imana umugongo. Kubwo gutakaza ubwo bushobozi, Satani acaza agafata icicaro mu mutima we, akuririra kuri bimwe yagize ibigirwamana bye, akamukoresha ibyaha kubwo kumuca intege no kumutekerereza kubishakira mu buryo bubi. Kuko tuyoborwa n'ibitekerezo byacu, iyo Satani amaze kudufata mu bitekerezo, tugendera mu bubata bwe akadukoresha ibyangwa n'Imana, kuko niwe se w'ibyaha. Umuntu usinziriye rero utari maso aba ari mu byaha. Niko gupfa kw'imitima yacu, niko gupfa k'ubugingo bwacu. Hano ni byiza ko twibukanya ko ibidusinzirije ari bituma tuva ku Mana tukimura Imana mu mitima yacu, bikaba ari byo dushikamisha ibitekerezo byacu. Mu biganiro byatambutse twaraganiriye mu buryo burambuye ku bituma dusinzira n'ingaruka zo gusinzira mu buryo bw'umwuka. Twaratangiye no kuganira ku nama umwami wacu Yesu Kristo atugira kugira ngo duhore turi maso tutazatungurwa. Twavuze ko inama ya mbere atugira ko ari ukwitondera amategeko ye, nayo naya kwizera Yesu Kristo no gukundana nk'uko yadutegetse. Inama ya kabiri twaganiriyeho ni uko tugomba kwirinda guteshuka ku masezerano twahaye Imana n'abantu. Inama ya gatatu twaganiriyeho kandi iduhugurira guhora twiteguye, nuko tugomba guhora dushakisha kwera nk'uko Imana yera, bitabaye ibyo ntituzabona umwami Imana. Mu biganiro byatambutse twarasobanuye mu buryo burambuye kwezwa icyo ari cyo n'ibyo twakora kugira ngo twezwe, kandi duhore twibuka ko twezwa mu bitekerezo. Musomye cya gitabo nanditse cyitwa ngo dukizwa n'ubuntu bw'Imana, mwasobanukirwa kurusha. Twanaganiriye no ku mpamvu abantu bakira agakiza ariko bakadindira ntibigere batera imbere ngo bahinduke bezwe. Twanaganiriye no ku mpamvu n'uburyo abantu baba barakijijwe bakuzuzwa n'umwuka wera w'Imana, bakagera no ku rugero rwo gukorera Imana,
hama bakagwa bakabivamo. Haba gukomeza amategeko y'Imana ariyo kwizera Yesu Kristo no gukundana nk'uko yadutegetse, haba gukomeza amasezerano twahaye Imana n'abantu, haba ikibazo cyo guhora dushakisha kwera ariko gutungana kugira ngo tuzabone Imana. Izi nama zose umwami wacu Yesu Kristo atugira zikuye mu gice kinini ca mbere c'impanuro, aho Yesu Kristo yatubwiye ngo muhore mwiteguye kuko umwana w'umuntu azazira igihe mudatekereza. Nico gituma mugomba guhora mukenyeye kandi amatabaza yanyu agahora yaka. Iri ni jambo dusanga muri Luka 12 ku murongo wa 35. Igice cya kabiri kigari c'impanuro umwami wacu Yesu Kristo aduha kugira ngo duhere turi maso niki: mwirinde mudahagarika imitima yanyu, mwirinde abajura b'amahoro n'umunezero. Igice cya gatatu kigari c'impanuro umwami wacu Yesu Kristo aduha kugira ngo duhere turi maso nuko dutwarana kuko ijuru riratwaranirwa kandi intwarane zirigishamo imbaraga. Iki gice cya gatatu nico turi gukomeza kuganiraho. Twavuze ko intwarane irangwa n'ibintu bine: kudacogora mu ngamba afata, kutivuguruza mu ngamba afata, kudatinya no kwihangana mu bihe bikomeye, gushobora ibyananiye abandi akabasha kuzana impinduka ahari hose. Twavuze ko kugira ngo umuntu abashe kuba intwarane agomba kuba yuzuye imbaraga z'umwuka wera zimukoresha kandi zimukoreramo. Mu biganiro bibiri biheruka twaganiriye ku butumwa Imana yampaye buduhishurira icyo twakwibandaho kugira ngo itwemere nk'intwarane, noneho natwe idukoreshe ibikomeye tube ab'umumaro mu bwami bwa Data. Ubwo butumwa n'ubu: ukora neza mu murimo w'Imana azakoreshwa, nayo uruhanya azirukanwa. N'ijambo ry'Imana riri muri Zaburi y'101 ku murongo wa 6b riratubwira riti: ugendera mu nzira itunganye niwe uzankorera. Mu biganiro bibiri byaherutse twaganiriye ku mpamvu abantu badakora neza mu murimo w'Imana. Twakwibukanya hano gukora neza mu murimo w'Imana ko ari ukwiyunga n'Imana, kandi ko Imana yiyunga n'abahinduka, ba bandi bavuka ubwa kabiri, abana b'Imana koko basa na se ari we Data wa twese wo mu ijuru. Abantu rero benshi ntabwo bari gukizwa ngo bahinduke bave mu irari ridukururira mu byaha by'uburyo bwinshi, kandi agakiza kahari twaranakakiriye, n'ubuntu bw'Imana buhari bwo kuduhindura. Twabiganiriyeho mu minsi ishize tuvuga ko impamvu ari uko abantu batagira ishaka ryo kwakira ubuntu bw'Imana butubyara ubwa kabiri. Nyamara hari iyindi mpamvu Imana yampishuriye, aho yambwiye ngo mbabwire ngo mukwiye gusubiramo amasezerano yanyu. Ubu butumwa bw'Imana butugaragariza ko abantu bananiwe kuva mu byaha kuko bavuye mu masezerano bari baragiraniye na Yesu Kristo igihe bamwakira. Impamvu zitugaragarira zatumye abantu badahagarara mu masezerano bakawukana n'umutware wabo Yesu Kristo nuko batigeze bamenya neza amasezerano bahaye Yesu Kristo ayariyo kubwo kutayitaho. Abandi ntabwo babonye inyigisho zihagije zo kubafasha gusobanukirwa n'ayo masezerano ayariyo n'icyo bakora kugira ngo bayashikamemo. Abandi ibya Yesu Kristo barabirambiwe, baracogora babivamo kuko batigeze bamugirira urukundo nyakuri kandi rukwiriye. Abandi amasezerano bayavugishije umunwa gusa kandi batayemera ku mpamvu zitandukanye. Abandi amasezerano basezeranije Yesu Kristo bayakoze kubw'inyungu zo mu isi bari bamutezemo, bamugize akakingirizo, noneho bamaze kubura ibyo bamushakagamo babivamo bihuta. Nyamara umwami wacu Yesu Kristo we ntiyaduhebye, nubategereje ko twamugarukira mu gusubira kunga ubumwe nawe dusubiramo amasezerano yacu. Niyo mpamvu yampaye iyo message ibahamagarira gusubiramo amasezerano mwagiraniye. Umwami wacu Yesu Kristo aradukunda cyane, yabitugaragarije mu kudupfira ku musaraba. Nicyo gituma n'ubu atwingingira kwisubiraho
tutazarimbuka ahubwo tuzabona ubugingo buhoraho, tuzabane nawe iteka ryose. Ibi neza bye biri mu kubana natwe. Nasaba rero ko buri wese ari gutega amatwi kino kiganiro ko yagitega amatwi yisuzuma, yihinira, kugira ngo amenye neza nyimba yarakomeje amasezerano yagiraniye n'umwami wacu Yesu Kristo cyangwa nyimba yarayavuyemo. Tugiye rero kuganira ku byo tugomba gukurikiza kugira ngo tutateshuka ku masezerano. Nitutateshuka tuzakoreshwa n'Imana kandi tuzakoreshwa iby'ubutwari nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira muri Daniyeli 11:32. Twemera rero ko Yesu Kristo atubera umwami n'umutware, twari twemeye gukurikiza ibintu bitandatu bikurikira mu mibanire yacu nawe. Icya mbere, twari twiyemeje kumwubaha. Icya kabiri, twari twiyemeje kumwumvira kugeza ku rugero rwo kumubera imbata. Icya gatatu, twari tumwemereye kumuhakwaho cyangwa gushengerera mu Kirundi. Icya kane, twari tumwemereye guhora tumuzanira amaturo. Icya gatanu, twari tumusezeranije kumukorera. Icya gatandatu, twari tumusezeranije kumubera abizerwa be. Mu by'ukuri ibi bintu bitandatu nasanze bisura imibanire yari hagati y'umwami n'abaturage be. Ibi twarabikurikiza kubwo kwitwararika imibanire yacu n'umwami. Ubu rero dukwiye kubyitwararika kurushaho kugira ngo imibanire yacu n'umwami w'abami bose bo muri ino si ibe myiza. Icyo tugomba kumenya coco imbere ya byose nuko ku ngoma ya cyami iyo ari yo yose nta demokrasi, nta kwishira ngo umuntu yizane. Umuntu wese wo muri ubwo bwami agomba gukurikiza amategeko y'umwami. Bitabaye ibyo umuntu yigize ikigande akagandira umwami, yaranyagwaga cyangwa akirukanwa muri ubwo bwami agahinduka inzererezi. Umugani w'ikinyarwanda uravuga ngo ku ngoma ya cyami uko zivugijwe niko zitambwa. No ku ngoma ya Kristo nuko hari imyitwarire tugomba kugenderamo, kandi hari ibyo tugomba gukora kugira ngo dukomeze amasezerano twagiraniye ko atubera umwami n'umutware. Icya mbere rero twavuze cyarangaga ingoma ya cyami, kandi natwe ubu ngubu kigomba kuturanga mu mibanire yacu na Yesu Kristo, nuko twakubaha umwami wacu Yesu Kristo uko bigombwa. Hari abantu baje bibaza ko kubaha Imana ari uguhora ukubita ibipfukamiro hasi usenga. Abandi bakibaza ko ari ukuyiririmbira cyane. Abandi bakumva ko bubaha Imana babwiriza ijambo ry'Imana. N'ibindi bintu umuntu ashobora kwibaza ko yakorera Imana. Ibi byose ushobora kubikora kandi utubaha Imana. Abandi bakibaza ko ari ukugenda bibombaritse batavuga. Abakubona bakagira ngo uri mu Imana kandi atayifite. Ibyanditswe byera biduhugurira guhugukira ibintu bine kugira ngo Imana idushyire mu mubare w'abayubaha. Icya mbere, kubaha Imana ni ukuva mu bibi. Iri ni ijambo dusanga mu Migani mu gice cyaho 8 ku murongo wa 13, aho ijambo ry'Imana ritubwira riti kubaha Imana no kuva mu bibi. Twavuze ko ibibi ari byo byaha, ko tubikoreshwa n'irari duterwa no guhora twipfuza tutanyurwa kubwo kwikunda. Nicyo gituma dukurwa mu bibi no kugira urukundo. Urukundo nirwo rudukoresha ibyiza. Ufite urukundo ntakora nabi, nk'uko ijambo ry'Imana riri mu Baroma 13 kuva ku murongo wa 8 kugeza ku wa 10 ritubwira riti ntimukagire umwenda wose keretse gukundana, kuko ukunda undi abashoje amategeko. Kuko ibi ngo ntugasambane, ntukice, ntukibe, ntukabeshyira abandi, ntukifuze n'andi mategeko yose bihurira muri iri jambo ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda wenyine. Ufite urukundo ntagira mugenzi we nabi. Nicyo gituma urukundo ari rwo rusohoza amategeko yose.
umuntu rero akurwa mu bugome no kugira urukundo. Umuntu ufite urukundo niwe mwana w'Imana, kuko Imana ni urukundo, nk'uko tubibwirwa n'ijambo ry'Imana riri muri Yohana wa mbere mu gice cyaho cya 4 ku murongo wa 7 kugeza ku wa 8 riti: bakundwa dukundane kuko urukundo ruva ku Mana. Umuntu wese ukunda yabyawe n'Imana kandi azi Imana, udakunda ntazi Imana kuko Imana ari urukundo. Udakunda si uw'Imana ni uwa Satani. Imana yubahwa n'abafite urukundo, ni nabo bayubahisha kuko ari bo basa na se. Umuntu adahora atega amatwi ibiganiro duhora dutanga ku maradiyo yakwibaza ingene yagira urukundo mu gihe atarwo yarasanzwe afite. Buriya kugira urukundo niko kuvuka ubwa kabiri, kuko ku bwa kamere turikunda. Tubyarwa ubwa kabiri n'ijambo ry'Imana riri mu ibaruwa rya mbere Petero yatwandikiye mu gice cyaho cya mbere kuva ku murongo wa 22 kugeza ku wa 23 ngo: nuko rero ubwo mwiyejesheje imitima kumvira ukuri, kugira ngo mubone uko mukunda bene data mutaryarya, mukundane cyane mu mitima yanyu, kuko mwabyawe ubwa kabiri, mutabyawe n'imbuto ibora, ahubwo mwabyawe n'imbuto itabora, mubiheshejwe n'ijambo ry'Imana rizima rihoraho. Kumvira ukuri rero niko kwaduhesheje kugira urukundo, kandi ukuri n'ijambo ry'Imana. Umuntu rero utagira urukundo nta handi yarukura atari gusoma ijambo ry'Imana, yarangiza akarizirika ku nkingi y'umutima we, akaryibwira amanywa n'ijoro, yarangiza agahora arigenderamo. Iryo jambo ryavuye mu bitekerezo by'Imana. Uryakiriye aba yakiriye ibitekerezo by'Imana. Nicyo gituma uwakira ibitekerezo by'Imana ayoborwa nabyo, agakora iby'urukundo kuko Imana ni urukundo. Ibitekerezo by'Imana kuri twe ni ibyo kutugirira neza. Kwakira ibitekerezo bye ni ukwakira ubushake bwe bwo kugirira neza abandi. Uko niko kuyoborwa n'Imana, tuyoborwa n'ibitekerezo bikomoka kuri yo. Uko niko kwemera gukoreshwa n'Imana ikadukoreramo. Paulo yandikiye Timoteyo mu ibaruwa rya 2 mu gice cyaho cya 3 ku murongo wa 15 na 17 aramuhugura, aramubwira ati: kandi uzi yuko uhereye mu buto bwawe ko wamenyaga ibyanditswe byera bibasha kukumenyesha ubwenge bwo kukuzanira agakiza gaheshwa no kwizera Yesu Kristo. Ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abashitse afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Ijambo ry'Imana niryo rero riduhesha gukiranuka, kandi gukiranuka ni ukugira urukundo nk'uko tubisanga mu ibaruwa rya mbere rya Yohana mu gice cya 3 ku murongo wa 10. Ijambo rero riduhesha gukura mu buryo bw'umwuka, ariko kugira urukundo rushitse rwitangira abandi nk'urwo Kristo yadukunze. Nitugera kuri urwo rugero niho tuzabasha gukora imirimo myiza y'urukundo. Nicyo gituma ikintu cya kabiri tugomba guhugukira kijanye n'icambere ari iki ngiki: kubaha Imana no kurengera abakene. Iri ni ijambo dusanga mu Migani mu gice cyaho cya 14 ku murongo wa 31 aho ritubwira riti: urenganya umukene abatukiye amuremye, ariko ubabariye umutindi abayubashe. N'ijambo riri mu Migani mu gice cya 17 ku mirongo na 17 riravuga ngo: inshuti zikundana ibihe byose, kandi umuvandimwe avukira gukura abandi mu makuba. Nuko nyimba warasezeranije Yesu Kristo ko wemeye kuba munsi y'ubutegetsi bwe, Yesu ni umunyabuntu kandi n'umunyempuhwe. Uko ameze niko agomba ko natwe tuba ariko tumera, kugira ngo tube tumubereye abageni be bamubereye. Ngo niyerekanwa tuzasa nawe. Uzasanga asa nawe niwe wenyine azajana nawe. Abandi bazajana n'uwo basa nawe ari we Satani. Satani arikunda.
abikunda bose niwe bazegukira. Tugomba rero gukura mu rukundo, tukagira urukundo nk'urwari muri Yesu Kristo. Urukundo rwari muri Yesu Kristo ni urukundo rwitanga, urukundo rukunda n'abanzi bacu, rukabasabira umugisha kandi rukabagira neza. Bibiliya mu Baroma 13 ku murongo wa 14 iduhugurira kwambara umwami wacu Yesu Kristo kugira ngo tudahurwaho imibiri yacu ngo ikore ibyo yishakiye, ahubwo duhore mu bushake bwa Kristo. Hano nakwanzura mvuga nti turagomba gukura tukagera ku gihagararo cya Kristo mu buryo bw'imyitwarire, kuko nk'uko Rick Warren yabivuze muri cya gitabo cye cyitwa ngo ubuzima bufite intego, umuntu wese ibyo yakoreye muri ino si ntabwo azabiserukana imbere y'Imana. Ntazaserukana imirima n'ibitoki n'ibishimbo yahinze, ntazaserukana amazu yubatse, ntazaserukana imiduga yaguze. Icyo azaserukana inyuma y'ubuzima ni ingeso ze, ni imyitwarire ye. Umujura azajana n'ubujura bwe, umubeshi azajana n'ububeshi bwe, umunyenzigo azajana n'inzigo ye, umunyamacakubiri azajana n'amacakubiri ye, umunyempuhwe azajana n'impuhwe ze, n'umunyamahoro azajana n'amahoro ye. Murumva rero ko icyo tugomba kwitwararika ni uko dukura mu buryo bw'umwuka, tugahinduka ibyaremwe bisha by'ukuri, tukagira ingeso nziza, tukagira imyitwarire myiza kugira ngo tuzabane n'Imana. Iminsi dufite yo kubaho kwacu niyo kwitoza kugira ingeso nziza zishingiye ku rukundo nyakuri, kuko mu ijuru nta ngeso mbi zibayo, habayo abanyarukundo gusa, abanyamahoro babiba amahoro n'umunezero aho bari hose, kuko nk'uko twabivuze Imana n'urukundo. Umwami Yesu azadutwara tutagira ikizinga no mu nkanyari, azadutwara ari uko imitima yacu yera de. Ibi tuzabigarukaho mu kiganiro kizakurikira, muzagitega amatwi niho tuzabisobanura neza. Nta basambanyi rero bazinjira mu ijuru, kuko mu ijuru ntabwo basambana. Nta bujura buzinjiramo, kuko mu ijuru ntabwo biba. Nta banyamashari, kuko mu ijuru badasharikana. Nta batababarira abandi bazajayo, kuko mu ijuru nta nziga ibayo ngo abantu bahore bakubita intoki ku zindi, cyangwa ngo bahore bahekenya amenyo. Abanyarukundo nk'uko nakomeje kubivuga nibo bazajayo, kuko mu ijuru barakundana gusa. Mu rukundo niho hategekeye ubugingo buhoraho, nk'uko Bibiliya ibitubwira muri Zaburi y'133 ku murongo wa 1 n'uwa 3b riti: dorere erega ni byiza, ni iby'igikundiro ko abavandimwe baturana bahuje, kuko hariho Uwiteka yategekeye umugisha, ari bo bugingo bw'iteka ryose. Tube maso rero umwanzi ataduteranya n'abavandimwe, ngo aduteranye n'inshuti, abagenzi, abo dukorana, abaturanyi, abana bacu, abo twubakanye, kuko iyo niyo nzira yihuse kandi yoroshe yo kudutesha ijuru. Umwanzi ahora dusopanisha kugira ngo twangane, amaherezo turimbuke. Kugira ngo abishikeho akongeza muri twe kwikunda, maze irari rigatuma tugira n'abandi, tukabiba, tukabasambanya, tukababeshera, tukicana, tugasharikana n'ibindi ntarinze kuvuga. Ibyo byose bikorwa n'abashaka kurengera inyungu zabo. Muri no minsi y'imperuka hoho birakabije. Ubwami bwa Satani bugiye kurangira, none yahagurukanye imbaraga zo kudutandukanya ngo turimbuke. Umwami wacu Yesu Kristo yarabiduhanuriye avuga ibyo mu minsi y'imperuka bizabanziriza ukugaruka kwe. Yaravuze ati: maze kuko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzakonja, ariko uwihangana akageza ku mperuka niwe azakizwa. Iri ni ijambo tusanga muri Matayo 24 ku murongo wa 12. Nuko rero uzihangana agakomeza urukundo rwe, agakunda n'abagome
bamugomera niwe azarokoka. Twibuke ko impinja zicambaye pamperse na bavete ko zitazabona Imana. Umwami wacu Yesu Kristo ntashobora kwemera abageni b'impinja. Abageni be ni abantu bakuze mu bitekerezo, n'abanesheje bazi kwihangana no kwirinda kubwo urukundo bakunda Imana n'abantu rwasesekaye mu mitima yabo. Turwane intambara nziza rero tuneshe, niyo tuzabona Imana. Icya gatatu, kubaha Imana ni ukwita ku izina rye. Iri ni ijambo dusanga muri Maraki mu gice cyaho cya gatatu ku murongo wa 16. Biratubwira riti, maze abubahaga Uwiteka baraganiraga, Uwiteka agatega amatwi akumva, nuko igitabo kikandikirwa imbere ye cy'urwibutso rw'abubahaga Uwiteka bakita ku izina rye. Abita ku izina ry'Uwiteka ni abantu bakorera Imana, bakavuga Imana, bakayihamiriza, bagahinduka, bakagira ingeso nziza, bagasa n'Imana kugira ngo Imana ihabwe icubahiro. Umwami wacu Yesu Kristo yaraduhaye akarorero ko kwita ku izina ry'Imana, kuko igihe cyose yavuga ko yaje gukora ubushake bwa Se yamutumye. Ibitangaza byose yakora n'amagambo yose yavuga ko byose abikura kuri Se. Muri Yohana 14 ku murongo wa 10b yaratubwiye ati, amagambo mbabwira sinyavuga ku bwanjye, ahubwo Data uguma muri nge niwe ukora imirimo ye. Yesu yatugaragarije ko atari yarazanywe muri ino si no kwimenyekanisha ubwe, ahubwo yari yarazanywe no kumenyekanisha Se ari we Data wa twese wo mu ijuru. Yesu yaravuze ati, yari yaraje kubahisha Se, Satani yari yarasuzuguje imbere y'abantu. Yesu yaravuze ati, sije wishakira icyubahiro, uwo ngishakira arahari, ni Data wantumye. Umwami wacu Yesu Kristo yageze n'aho avuga ko atagomba kwitwa mwiza, ko umwiza ari umwe, ko ari Imana Data. Iri naryo ni ijambo dusanga muri Luka 18 ku murongo wa 19. Rero ntituri muri ino si kugira ngo twubake amazina yacu, cyangwa kugira ngo twamamare tuvugwe neza n'abantu bose, ahubwo turahari kugira ngo duheshe umuremyi wacu icubahiro. Ubuzima bwacu bugomba kuba ubwo guhamiriza Imana kugira ngo imenyekane, ikundwe kandi yubahwe na bose. Tujye tumenya ko icogejwe imbere y'abantu ko ari kizira imbere y'Imana. Duhore rero twicisha bugufi mu byo dukora no mu byo tuvuga. Icya kane, kubaha Imana no kwitwararika umurimo we. Umwami Yesu muri Yohana 17 ku murongo wa 4 yarasenze abwira Se ati, nakubahishije mu isi kuko narangije umurimo wampaye gukora. Natwe abize Yesu Kristo tugahinduka barumuna na bashiki be, tugomba gushishikara umurimo imfura yacu yatangiye muri ino si. Ikivi cye yaracushije, natwe tugomba kusa icacu, niho tuzaba twubahishije Data. Umwami Yesu yubahishije Se mu kutwunga nawe. Umuhanzi yari yaradutandukanije mu gusebya Imana ayivuga uko itari. Natwe icyo tugomba gukora ni ukuvuga Imana ukwiri, kandi tukayigaragariza bose, kandi tukayigaragariza muri twe kubwo imyitwarire myiza nk'iy'Imana tugomba kugira,
imyitwarire myiza igomba kuturanga. Umwami Yesu ako kazi yarakadusigiye, aratubwira ati ni ukuri ndababwira yuko unyizera imirimo nkora nawe azayikora, ndetse azakora n'iyiruta, kuko njya kwa Data. Iri ni ijambo dusanga muri Yohana 14 ku murongo wa 12. Tuzayikora kandi ibyo si igitangaza, kuko uwo twizeye aguma muri twe, akaba ari we udukoreramo, agashishikara umurimo wa se yatangiye muri ino si. Igikuru nuko natwe ubwacu twitaho umurimo wa Data, tukawitwararika nk'uko yawitwararikaga, tukabasha kuvuga nkawe ngo ibyo kurya byacu ni ugukora ibyo Data yadutumye. Umurimo wa Data ukadushishikaza kurusha ibindi byose dukora muri ino si. Muri Yesaya 43 umurongo w'10, Imana yaduhaye umurimo umwe na Yesu Kristo wo kuyihamya kugira ngo bose bayimenye, izina rye rihabwa icubahiro. Uwiteka Imana yacu yatubwiye ati, mwebwe n'umugaragu wanjye natoranije, ari we Yesu Kristo, muri abagabo bo guhamya ibyanjye, niko Uwiteka avuga, kugira ngo mumenye, munyizere, munyitegereze ko ari njye. Nta mana yambanjirije kubaho kandi ntayizamperuka. Ikindi cya kabiri kiranga imyitwarire yacu tugomba kugiranira na Yesu Kristo nuko tuba imbata ze. Umuntu wese afitanye amasezerano na Yesu Kristo agomba kumwumvira. Yesu n'umwami kandi n'umwami w'abami. Kugira ngo twumve uburemere bwo gukomera kwe, umwami wacu Yesu Kristo yigeranije n'intare. Intare ni igikoko gikaze, ni umwami w'ibikoko byose byo mu ishamba. Tugomba rero kumutinya. Paulo niwe watugiriye inama, aratubwira ati, mugomba gusoza agakiza kanyu mutinya muhinda umushitsi. Umunsi umwe Yesu yaranyibwiriye mu minsi ya mbere ngikizwa, arambwira ati, ntuzigere umpangara, ndi Imana idahangarwa. Guhangara Imana ni ukwitwara uko ushaka, ugakora ibyo ushaka utitayeho ibyo Imana igushakaho, ukabwira Imana amagambo asesereza asunitswe n'impwemu. Ntubwire Imana ibibereye, kubera ko Imana ariyo kubahwa. Umwami wacu Yesu Kristo yatubwiye ngo umuntu nashaka kunkurikira niyiyange. Iri ni ijambo dusanga muri Mariko mu gice cya 8 ku murongo wa 34b. Kwiyanga ni ukurekeraho gukora ibyo wewe ushaka n'ibyo wipfuza, ugakora ibyo umwami wawe ashaka n'ibyo akwipfuzaho. C'est la soumission totale mu Gifaransa. Mu Kinyarwanda ni ukuimbata Yesu Kristo. Mu by'ukuri iyo wamaze kwakira Yesu Kristo, ukemera kuba munsi y'ubutegetsi bwe, ntubukire uwawe ngo wigenge. Ugomba gukurikiza amategeko ye, kandi amategeko ye ntabwo aruhije, nabiri gusa. Ari mu ibaruwa rya mbere rya Yohana mu gice cya 3 ku murongo wa 23. Itegeko ryayo niri nuko twizera izina ry'umwana wa Yesu Kristo, tugakundana nk'uko yadutegetse. Yadutegetse gukundana nk'uko yadukunze, arongera tubwira ngo dukunde bagenzi bacu nk'uko twikunda twebwe nyene. Kuri iryo jambo yongeyeho ko uguma mu mategeko ye ko aguma muri we, Imana nayo ikaba muri we kubw'umwuka wera imuha. Aya magambo nayashaka kuvuga yuko utaguma mu mategeko y'Imana atandukana n'Imana. Imana irimuka ikamureka, ntibasha kubana n'abatayumvira. Ni naco gituma muri bwa butumwa yampaye kubagezaho nababwiye tugitangira, yaravuze ngo uruhanya azirukanwa. Uruhanya ni umuntu yigize intumva, ni umuntu yigometse utumvira ijambo ry'Imana, ni umuntu yashinze ijosi uticisha bugufi imbere y'Imana, abona ibimana yita abibone n'inkozi z'ibibi. Abona abantu barusha Imana. Imana iravuga ukamenga ivuga ubusa, ni nko kuyibwira ngo aho wavugiye uzavuga utinde ucoke uceceke. Nta gasuzuguro karuta ko ngako. Ibyo ari byo byose nidushishikare, tuzabona ingaruka yabyo. Imana yaravuze iti,
ibyo byose murabikora nk'abihorera mukagira ngo ngana namwe. Hari umunsi azatwereka ko ari umwami koko atangana natwe. Muri Maraki 3:19 Uwiteka Imana yacu yaravuze ati, dore hazaba umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro, abibone bose n'inkozi z'ibibi zose bazaba ibishingwe, maze haba umunsi uzabatwika bashire. Rero kutumvira Imana ni ugukina n'umuriro ukongora, ni ugukina n'intare. Ese umuntu yakina n'intare bigakunda? Muhore mwibuka rya jambo Imana yatubwira ngo gukina birarangiye kandi ko agakiza atari igikinisho. Muri Samweli wa mbere mu gice cyaho cya 15 kuva ku murongo wa 10 kugeza ku wa 35, Imana yaduhaye urugero rw'ingene uburakari bwayo buhora ku batayumvira. Imana yakuye ku ngoma Sawuli kuko atakoze ibintu uko yabimutegetse, yikorera ibyo ashaka n'ibyo yohejwe n'ingabo ze. Kandi ubwo yakijije amatungo abyibushe y'Abameleki ngo yatambire Uwiteka, kandi Imana yari yaramubwiye iti urimbura Abameleki n'ibyaho byose atacusize. Imana imaze kubona hari ibyo yasize, yaramubwiye iti erega kumvira kuruta ibitambo kandi kwitonda kukaruta ibinure. Icyo wakora cyose utumvira Imana, niyo baba bibaza ngo uriho ukorera Imana, ntabwo Imana ije byishimira. Ahubwo buri munsi tuje twibaza nyimba ibyo turi gukora ari byo Imana ishaka ko dukora, nyimba ibyo tuvuga tubitekererejwe n'Imana, cyangwa nyimba ari bisunitswe n'impwemu zacu. Kandi tuje twibaza nyimba aho turi ariho Imana ishaka ko tuba. Duhore twitwararika ubushake bw'Imana kuri twe, kugira ngo Imana itazageraho yicuza kuba yaraturemye nk'uko yicujije kuba yarimitse Sawuli ngo abe umwami w'Abisirayeli. Imana ntabwo ijya yishimira abantu b'ibigwarudubi, igendana n'abantu bitonda kandi bashishoza mu byo bakora, batapfa guhubuka, bagahora babaza Imana bashakisha kumenya ubushake bwe. Ikindi twahora dushyira ku mutima ni uko Imana itishimira gusa abayumvira, irashaka nuko tuyigisha inama mu byo dukora byose, mu byo tuvuga ndetse no mu byo twemera. Irashaka ko tuyigisha inama mu mibanire yacu n'abantu, irashaka ko tuyigisha inama muri byose. Ibi ngibi biyigaragariza icyizere tuyifitemo, kandi biyigaragariza ko tuyifata nk'umutware wacu, ko tuyubaha. Niwumvira Imana ugahora kandi wigisha inama muri byose, ntuzayoba. Niko kugendana na Yesu Kristo. Ikindi cya gatatu kigomba kuranga imibanire yacu na Yesu Kristo, cyaranga n'imibanire y'abaturage n'umwami, nuko mu gihe cya cami abagabo barakuranwa kuja guhakwa ibwami, baja guteramira umwami. Umwami wacu Yesu Kristo rero akeneye ko tumuteramira amanywa n'ijoro. Aha sinjya kuhasobanura cyane kuko ibi ni ibintu nakomeje kuvugaho cyane. Ibyo tugomba gukora kugira ngo duhore imbere ya Kristo tumuteramire ni bitatu. Icya mbere no gukunda gusenga, icya kabiri no gukunda gusoma ijambo ry'Imana tuganira nawe, icya gatatu ni kumuhoza mu bitekerezo byacu, tugahora tuganirira mu mitima yacu. Uku niko kumushikamisha imitima yacu, niko gusenga ubutitsa. Guteramira Kristo ni kumurekurira imitima yacu akayituramo, akayigenga, kandi nta kuntu wamurekurira umutima wawe udakora ibyo bintu bitatu bituma uhora mu busabane nawe. Uko niko kumurekurira ibitekerezo byawe kugira ngo abashe kukuyobora, noneho uzaneshe utazahusha inzira. Umukozi w'Imana Zakariyasi Tane niwe wanditse igitabo cye yise ngo Le Semeur, la semence et le cœur des hommes. Mu Kinyarwanda no kuvuga ngo umubibyi, imbuto n'umutima w'umuntu, ko impamvu ikomeye kandi itagaragarira abantu yo kuneshwa
ni ukudasenga. Ikintu cyose kidasengewe ntikigenda neza. Ikintu cyose rero tugomba kugisengera, niyo twaba twibaza ngo ni ikintu gitoyi. Kandi udasenga ntiwanesha Satani, kuko imbaraga z'Imana zitugwanirira zizanwa muri twe n'amasengesho. Icya kane kigomba kuranga umukristo mu masezerano yagiraniye na Yesu Kristo nuko ibwami baratura. Nta muntu yaje ibwami ngo agende umutwe musa atacajanye cyo gutura umwami. No kwa Yesu Kristo nuko. Ntabwo tugomba kuja mu rusengero rw'Imana imitwe misa. Twebwe ubwacu twaremwe n'Imana, kandi ibyo dutunze byose twabihawe n'Imana. Nicyo gituma tugomba guhora dushimira Imana ku byiza byose adukorera, tumuzanira amaturo ku byaduhaye. Gutura Imana no gutanga icacumi ku byo twunguka ni itegeko ry'Imana. Tugomba kumenya ko umurimo w'Imana ukorwa n'amafaranga. Twebwe abakristo nitwe bagira neza b'umurimo wa Data. Ubutunzi bwe bwose yarabutubikije, turi abajerabe bagomba kugena imikoreshereze y'ubutunzi bwe. Ikibazo nuko iby'Imana yaduhaye tubigira ibyacu ntitumenye ko ari indizo. Imana ngo iratiza nditanga. Nicyo gituma ibyo yaduhaye tugomba kubikoresha mu nyungu z'Imana. Igihe kimwe Imana yarambwiye ngo abana b'abantu mwaranshobeye, ngo muri abanjye n'ibyo nabahaye n'ibyanjye, hama naza kwitirurira mu kanyima. Tumeze nk'umwana uhikijumba, noneho ukimara kukimuha wamubwira uti manyuriraho gato, akanga akaca akinyegeza inyuma y'umugongo. Ibyo bigaragaza ko tukiri impinja mu buryo bw'umwuka, tutarakura. Igihe cyose tukiganzwa na kamere yo kwikunda, tuba tukiri impinja. Tugomba rero gutanga amaturo, tugatanga n'icacumi mu nzu y'Imana, ndetse tukanatabara abakene mu by'Imana yaduhaye. Harabanga gutura amaturo no gutanga icacumi ngo aribwa n'abashumba. Ibyo ari byo byose abashumba kugira ngo babashe gukora umurimo w'Imana bakeneye amafaranga. Ikindi ni itegeko ry'Imana dusanga muri Maraki 3 kuva ku murongo wa 8 kugeza ku wa 12. Mwabyisomera neza mugasobanukirwa. Imana yatubwira ngo nituyigeregereshe amaturo n'ibya 10 bishitse, turebe uburyo Imana itwongerera ikaduha umugisha. Nababwiye ngo amagambo muyisomere neza musobanukirwe. Hari abahora rero bitonganya, hari n'abakunda kunterefona ngo mbasengere ngo Imana ibakizinyatse. Gicambere mbanza kubabaza no kubabaza ngo ese muratanga icacumi n'amaturo uko bikwiriye? Abenshi ahubwo nka bose banyishura ko bahebye gutanga icacumi kubera ibibazo. Abandi ntibigeze bagitanga, abandi batanga utwo babonye. Ubwo rero ndababwira ngo imbere yuko mbasengera babanze bakureho impamvu z'iyo nyatsi batanga baha Imana ibyayo. Umuntu utubahiriza iryo tegeko ry'Imana ni umujura. Nta mujura rero uhabwa umugisha, ahubwo ashishikaye n'utwo yarariho aririraho tuzatumuka dushire. Imana yavuze kuri abo bantu muri Yeremiya mu gice cyaho cya 17 ku murongo wa 11 ati, umuntu yirundanyaho ubutunzi bw'amahugu ni nk'inkware ibundikira amagitataye. Ubwo butunzi buzamusiga agabanijemo kabiri iminsi yo kubaho kwe, hanyuma azamupfapfa. Icyo nababwira cyoco ni uko igihe cyose wungutse, yaba amafaranga cyangwa ibyo wasaruye, ugomba kubanza gukuraho ituro ry'ishimwe n'icacumi c'Imana imbere yo gutekereza ku bibazo byawe. Imana niyo ya mbere mu buzima bwawe, niyo yabiguhaye, ni nawe ugomba kwitura imbere yo kwitekerezaho. Imana ishimishwa n'ico twita umwimambere. Umwimambere ku batakizi n'uriya mutobe w'ibitoke batarasukamo amazi. Imana rero ntabwo isigarizwa, niyo igomba kubanza gufungura ku byo twasaruye imbere y'uko twebwe tubiryaho.
imana ntirya imisigazwa yacu. Imana ntabwo uyitura biguhaye uburyo, ntabwo utura ari uko hari icyo ushigaje urangije gukemura ibibazo byawe, ahubwo twebwe tugomba gukoresha ibisigaye ku byo twahaye Imana. Icyakora ikibazo nja mbona gituma n'abakristo batagororokerwa mu gutanga icya 10 n'amaturo, nuko ibyo batuye batamenya uko bingana, uko bikoreshwa n'icyo byakoze. Abayobozi usanga babigira ibyabo bakabikoresha uko bashatse. Icyo kintu abanyamadini n'abanyamatorero bari bakwiye kugisubiramo, bakamenya ko ibyo ari byo byose ko ibyatanzwe n'abakristo ko ari iby'Imana, ariko nanone ni bya bene kubitanga. Bagomba kujya inama n'abo bayobora ku mikoreshereze yabyo. Abakristo bakamenya ibyo batuye, hanyuma bakamenya n'uburyo babikoresha, bakabija inama n'abayobozi babo. Abakristo bakeneye kumenya byose ataco bahishijwe. Abayobozi rero mukwiriye gukorera ibintu byose mu muco, kugira ngo abantu badakomeza kubatekereza nabi, bavuga ngo muri abayisikro, ngo mushinga amatorero kugira ngo mwikoremo za business, ngo nukwihangira imirimo ibyara inyungu. Ibi nibyo bivugwa hanze. Muvuguruze ibyo bitekerezo abantu babafiteho, niho muzabona n'abakizwa benshi kandi bagaturira Imana batijujuta. Ariko igihe cyose abatuyobora batarahindura imikorere, ntabwo twebwe abakristo bigomba kutubuza kubahiriza itegeko ry'Imana. Tugomba gukomeza kumvira Imana, kuko ibyo ari byo byose Imana irahari yo kuzababaza icyo bakojeje amatungo ye. Nta cyaduca intege rero, buri wese azabazwa inshingano ze. Icya 5 kiranga imyitwarire y'abaturage b'ibwami, kikaba nanone kigomba kuranga buri mukristo mu masezerano yagiraniye na Yesu Kristo, nuko ibwami bakora. Iyo bajaga gushengera ibwami barakoraga, ntabwo baba bagiye kwicara, baba bagiye gukora imirimo y'ibwami. Kandi ibwami ntabwo bakoreraga ibihembo, ahubwo mu bushake bwe umwami yahaga ashimwe abakora neza, abamushimishije. Natwe tumaze kuvuka ubwa kabiri tugahinduka abana b'Imana, tugomba gukorera data tutamutezeho ibihembo. Tugomba kumukorera kubw'urukundo tumufitiye, nk'uko umwana wese akorera se na nyina. Nitwamushimisha nawe azadushimisha, azaduha umugisha. Kandi umugisha w'Imana wa mbere ni amahoro. N'ibindi arabitanga, ariko ibihembe buritu ibindi ni amahoro. Umwami Yesu ntabwo yabwiye abigishwa be ko abaraza amazu n'amasambu, yabahaye amahoro. Abasezera yarababwiye ati, mbasigiye amahoro, amahoro yanjye ndayabahaye. Icyakora sintanga nk'uko abisi batanga. Imitima yanyu ntihagarare kandi ntitinye. Iryo ni ijambo dusanga muri Yohana 14 ku murongo wa 27. Hano icyo tugomba kwitwararika nuko tugomba gukorera Imana kugira ngo Imana imenyekane, ikundwe na bose, kandi kugira ngo izina rye ryubahwe kandi rishirwe hejuru. Tugomba gukorera Imana rero duciye bugufi kugira ngo Imana ishirwe hejuru. Ibyo Imana idukoresha ntitugomba kubyitirira, tugomba kubihamisha akanwa kacu kugira ngo Imana yubahwe na bose. Ntitugomba guhaguruka gukorera Imana kugira ngo tumenyekane, twubahwe cyangwa ngo twubake amazina yacu. Tugomba kugira intego nka Yesu Kristo. Igihe yaza mu isi gukorera se, ntiyasiba kuvuga ati, sijye wishakira icubahiro, uwo ngishakira arahari, ni data wantumye. Nacyo gituma yavuze ati, ibyo kurya byanje ni ugukora ibyo uwantumye ashaka no kurangiza umurimo we. Iri jambo twari twamaze kuribabwira, riri muri Yohana 4 ku murongo wa 34. Gukora ibyo Imana ishaka kugira ngo izina ry'Uwiteka rishirwe hejuru, niyo ntego natwe igomba kuba yacu. Abantu bameze gutyo Imana izabagororera imbabazi zayo.
zizabomaho iteka ryose nk'uko Imana yabivuze muri Maraki 3 ku murongo wa 16 n'uwa 17, aho Imana yavuze iti abubaha Uwiteka bakita ku izina rye bazaba banjye bwite umunsi nzakoreraho, bazaba amatungo yanjye bwite nzabababarira nk'uko umuntu ababarira umwana we umukorera. Ikindi, ibwami abantu bose baharanira kuba bizerwa. Natwe icyo tugomba guharanira ni ukuba bizerwa ba Yesu Kristo. Kuba umuntu w'umwizerwa no mu mibanire yacu n'abandi ni ukuba umuntu uhagarara ku ijambo yavuze, ni ukuba umuntu ugambira agasoza, umuntu udahora ahindagurika. Umuntu nk'uwo niwe ugororerwa n'Imana, Imana ikamwizera ikamugororera umurimo wayo. Mwagize ngo gukoreshwa n'Imana nyene isi n'ijuru si iby'igiciro cyinshi, nyamara buri wese yarakwiye kubiharanira. Uzi kubona uri uw'umumaro mu bwami bwa So, uburyo biryoshye kandi bihimbaza imitima y'ababibonye. Buri wese yiyeguriye Yesu Kristo yarakwiye kubiharanira. Mu rugo kwa Data hari imirimo myinshi idutegereje, kandi Imana iturema hari imirimo yari yaraduteganirije. Ariko ikibazo Imana ifite, abakristo benshi ntabwo bakura ngo bagere ku rugero rwo gukorera Imana. Barinda bapfa bakiri impinja mu mwuka. Impinja ziramizwa amata, noneho umurimo w'Imana ukadindira. Ibyo bokoze Imana irateba ikabiha abandi. Tube maso tutazakwa ikamba ryacu rigahabwa abandi kuko tutabashije kurangura inshingano zacu nk'abana b'Imana. Impamvu abakristo badakura narabisobanuye mu biganiro byatambutse. Twariho tuganira ku butumwa Imana yampaye kubagezaho kugira ngo tutazatungurwa no kugaruka k'Umwami wacu Yesu Kristo tugahusha ijuru. Umwami wacu Yesu Kristo mu nama nyinshi atugira yaratubwiye ko tugomba kuba intwarane kugira ngo tutazagwa mu buriganya bwa Satani. Mu bintu yatubwiye tugomba gukora kugira ngo tube intwarane nyakuri zemerwa n'Imana, nuko tugomba gukora neza mu murimo w'Imana. Umurimo w'Imana nk'uko twabivuze ukaba ari uwo kwiyunga n'Imana, kandi Imana yiyunga n'abahinduka bakava muri kamere muntu yo kwikunda bakagira kamere y'Imana ari rwo rukundo. Iyindi mpamvu twavuzeho no munsi ituma abantu baruhanya ntibiyunge n'Imana, twayihishuriye n'Imana y'ubwayo, ayo yatubwira ngo dukwiriye gusubiramo amasezerano. Yarabitubwiye kuko yarebye igasanga hariho abakristo bavuye mu masezerano bahaye Umwami wacu Yesu Kristo, bigatuma bahukana n'Umwami wabo. Twabonye ko kuva mu masezerano bituruka kuri byinshi na cane cane ukutamenya. Nacyo gituma nakoze kino kiganiro ku masezerano twagiranye n'Umwami wacu Yesu Kristo, icyo dusaba gukora nuko adusaba kuba tumeze kugira ngo tuzabane nawe iteka ryose tutazahusha ijuru. Mukurikije ibisobanuro mumaze kubona, ndumva umuntu wese ashobora kwimenya akamenya nyimba yaravuye amasezerano burundu cyangwe hari ibyo yagiye atuzuza ibindi bikamunanira. None uwumva afashe ingamba nsha zo gusubira gusezerana na Yesu Kristo, abikore abikuye mu mutima we, yiyemeje ubutagisubira inyuma, asubiremo aya magambo ngiye kubabwira. Mwami Yesu, ngusabye imbabazi z'uko nakubabaje nkagukoza isoni mu kutubahiriza amasezerano twagiraniye. None kuva no munsi niyemeje ubutagisubira inyuma, kumbera umwami n'umutware. Nkaba niyemeje kukubaha, kugukunda kuruta byose na bose, mu kuguhoza ku mutima wanjye, mu kukumvira no kugukorera ubuzima bwanjye bwose. Muhore mwibuka kandi mwiteho ano magambo y'Imana ngiye kubabwira, kugira ngo abe ariyo ayobora ubuzima bwanyu, noneho muzakomerere mu masezerano mwahaye Umwami wacu Yesu Kristo. Pawulo ayobowe n'Umwuka w'Imana yatubwiye ibintu bitatu bifite icyo bimaze kuruta ibindi. Yaratubwiye ati, icya mbere igifite icyo kimaze ni ukugira ukwizera gukorera mu rukundo.
iri ni ijambo dusanga mu Galatiya mu gice cyaho cya 5 ku murongo wa 6. Ukwizera gushingiye ku rukundo dukunda Imana ntacabasha kuguhungabanya, kandi iri ni ijambo twasobanuye cyane mu biganiro twatanze mu gihe cy'icunamo. Ubyifuza ashobora gusubira kubitega amatwi kuri YouTube cyangwa kuri Facebook cyangwa kuri Twitter. Igifite icyo kimaze cya kabiri ni ukubahiriza amategeko y'Imana. Iri ni ijambo dusanga mu Bakorinto ba mbere mu gice cyaho cya 7 ku murongo wa 19. Amategeko y'Imana nayo twakomeje kuyasobanura ari mu ibaruwa rya mbere rya Yohana mu gice cyaho cya 3 ku murongo wa 23. Ikindi cya gatatu gifite icyo kimaze kuruta ibindi ni ukuvuka ubwa kabiri. Iri ni ijambo dusanga mu Galatiya mu gice cyaho cya 6 ku murongo wa 15. Kuvuka ubwa kabiri twakomeje kubivugaho na kare twayivuzeho, niko kuba icyaremwe gisha kubwo kwiyambura umuntu wa kera uyoborwa n'irari, kubwo kwikunda ukambara umuntu musha urangwa n'urukundo ukunda Imana n'abantu kubwo kubitangira. Mu magambo make rero ni ukwiyambura Adamu ukambara Yesu Kristo, niko kuvuka ubwa kabiri. Nagomba kuba telefone zanje ni 0788 517454 0788 517454. Email yanje ni christineNyakamwe@gmail.com christineNyakamwe@gmail.com. Nagira ngo abifuza izi nyigisho kuri email kugira ngo babashe kuzisomera, ndetse n'abashaka kwisomera ibitabo nanditse ko banyohereza email zabo. Abifuza gushishikara nabo kuzitega amatwi mushobora kuzisanga kuri YouTube, kuri Facebook no kuri Twitter, mwandika ijambo Nyakamwe Christine. Uwakenera CD z'ibi biganiro byose nyuza ku maradiyo ndetse biri no kuri internet yahamagara Munyankindi Yves kuri telefone zigendanwa 0788 35 0747. Reka nsubiremo nimero za telefone ni kuri 0788 35 0747. Mushobora gutega amatwi kuri TuneIn ibiganiro nyuza kuri radio Izuba buri cyumweru kuva saa 1 kugeza saa 2 za mu gitondo. Ikindi abifuza kubona ibitabo nanditse bashobora kumbaza aho babisanga mu buryo bworoshe. Icyakora hano Kigali mwabibona kuri librairie Nkuru Nziza mu mujyi hagati, kuri librairie ADPR mu Gakinjiro, kuri Agroteke iri Nyabugogo mu gikari c'inyubako y'amashirahamwe, mu nyubakwa ya Rubangura mu mujyi hasi uturutse kuri Rompwe ni ku muryango wa 3, ku Gisimenti muri farmasi yitwa Karo Pharmacie iruhande ya alimentation yo kwa Ndori, Ikabeza iruhande ya Feruje mu mangazini yitwa Pharmacie Vétérinaire Ambulant, Ikakiru muri librairie ya Ligue pour la lecture de la Bible. Ibyo bitabo biri mu rurimi rw'Igifaransa n'urw'Ikinyarwanda kandi ni 4. Icyambere cyitwa Yesu yaranyeretse, mu Gifaransa ni Jésus s'est révélé à moi. Icyo gitabo gisobanura ku buhamya bwanjye na Yesu Kristo, uko nari imeze ntarakira Yesu, uburyo yampamagaye, uburyo yanyeretse n'impinduka zagiye zigaragara mu buzima bwanjye no mu bw'umuryango wanjye kubw'imibanire myiza mfitaniye n'umwami wanjye. Igitabo cya kabiri cyitwa Agakiza na Yesu Kristo, en français Le salut c'est Jésus-Christ. Muri icyo gitabo nasobanuye ku gakiza ko ari Yesu Kristo, ko ari ijambo ry'Imana, kuko hari abakomeza kwitiranya agakiza n'ibindi bintu byaba amadini cyangwa imirimo myiza, abandi bagafata ako gakiza nk'igikinisho, ibigezweho cyangwa agakingirizo. Muri icyo gitabo nabarambagirije Yesu Kristo ngo mubashingire, nawe azabahe ubugingo buhoraho. Niwe nzira, ukuri n'ubugingo, uwo atazajana kwa Data tazajayo.
igitabo cya gatatu cyitwa dukizwa n'umuntu bw'Imana, mu gifaransa ni nous sommes sauvés par la grâce de Dieu. Ni igitabo kitwigisha ku nkomoko y'icyaha, ko ari ukwikunda gutuma tutanyurwa, noneho tugahora twipfuza amaherezo tukararikira. Irari niryo ridushukashuka rikadukoresha ibyaha by'ubwoko bwose. Icyo gitabo kitwigisha uburyo twareka kuzura irari, ahubwo tukuzura umwuka wera, tukavuka ubwa kabiri, tukaba abana b'Imana nyakuri. Igitabo cya kane cyitwa ngo gukina birarangiye, mu gifaransa ni la récréation est terminée. Muri icyo gitabo hakubiyemo ubutumwa bwose Imana imaze kumpa budufasha kwitegura Yesu Kristo kuko ari bugufi. Ku mugereka wa buri butumwa hari mirongo ya Bibiliya Imana yagiye impana nabwo. Iyo mirongo irabafasha kwiga no gusobanukirwa neza Bibiliya. Mpamagariye abakristo kandi ndabinginga kugira ngo mubyiteho, bizabafasha gukura mu gakiza, muhinduke mugere ku rugero rw'igihagararo cya Yesu Kristo, noneho muzaje mu ijuru. Abayobozi b'amatorero ndabinginze muhugukire gushishikariza abakristo banyu kubigura no kubisoma, kandi mushobora no kubyifashisha mu nyigisho mutanga zo gukomeza abakristo. Byababera imfashanyigisho nziza kandi biragura make. Igitabo kimwe kinyarwanda kiragura amafaranga 500 y'amanyarwanda, icy'igifaransa nacyo kiragura amafaranga 1000 y'amanyarwanda gusa. Imana rero ikomeze kubampera umugisha. Amen. usende ishimwe ryinshi nk'uko imarakazi yahagizwa no gushaka amasi, niko umutima wanjye ukangukiye hejuru no kuvuga ibyawe. Nizuwa rimurikira ubugingo bwanjye, umvura ambera ukuboko
nshuti muvandimwe ntuzacikanwe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuze amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro aho nkorera nta mahoro nkavuga nabi abantu bose barantinya aho ngeze bakavuga ngo ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje nguze bwirasi bw'ico kigore naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza kuko nagenda nkukana mbabwira nabi cyane aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutwe ntabwo araguwe neza ukimara kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe ni gute umutware wawe polisi deni yabyakiriye? arambwira ngo wewe ndi jewe ngo wewe jewe ngo ushobora gukiza ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa ngo urakizwa we n'amahane yawe ahubwo ariko je nakakiriye pe noneho icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe iryo joro narasinziriye pastor nasinziriye nk'umubebe. hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakame kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye buri Imana arayizi bahuriye he mfata nimero ze arongera avuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana ngo Imana itangira kuvugana nanjye ndamutelefona niko wavuze ngo nuko Imana iruruka ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana muhurira hehe